Icyangiro cyose bari barabagushizeho inyuma hose, ibyabitera biturutse imbere. Harimo na bamwe banshuka tukaryamana, banyijeje yuko tuzabana. Nzi gupfusha ubukwe inshuro eshatu zose, kandi abo bahungu, Mana, nta kintu mba nakoze pe. Bimeze bite? Sobanurira, nta kibazo. Wigira ubwoba bwo kubimbwira, kuko njye ndi muganga, mfasha abantu benshi bafite ibibazo mu buryo butandukanye. Uko wampamagaye umbwira nimugoroba, urabona haba ari kuri telefone, ariko nk'umuntu uri mu Rwanda ndeye intambwe ndakwegereye, nakumvise, kuko wampamagaye ufite agahinda, amarira menshi cyane, wananiwe kurya, ngo umeze nabi. Numvise ari ibibazo bikomeye. Navuzeho kugira ngo wiyahure. Uri umwana w'Umunyarwanda, uri umwana w'umukobwa wacu, nanjye mfite abakobwa. Icyo nicyo gitumye nza vuba vuba, afite urundi rugendo ngiye kujyamo, ariko wambwira ikibazo ufite udaciye iruhande. Bimbwire, nta kibazo. Ngenda uwo mubyeyi ifasha abantu benshi. Ntabwo naca iruhande, kuko uko biri kose, nubwo ntakwizera cyane, ko uwo kwizerwa cyane n'Imana. Njye ikibazo mfite kirankomereye pe. Oya, humura, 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 wambonye kandi nahageze. Muga, urareba ibaze ko umaze gupfa. Njye niyo ngiye kubivuga ngira ikiniga, nkumva agahinda karanyishe pe. Uzi kuko ngiye nacumuye iki ku Mana ku buryo ibintu byose byajya bihora bimbaho? Maze gupfusha ubukwe inshuro eshatu zose, kandi abo bahungu, Mana, nta kintu mba nakoze pe. Oya, ariko humura. Ibaze ko bamwe, harimo na bamwe banshuka tukaryamana, banyijeje yuko tuzabana. Ntabwo ari ibintu byoroshye. Ariko bigaragare ko uri umunyamugisha, kuko kuba ubashije kumbona, urabona ndi mu rugendo rurerure, ariko kubera ko ubashije kumbona, sobanurira neza, umbwire ikibazo uko giteye, kugira ngo ushobore ko ngufasha, njye gufasha n'abandi. Nyine urareba, kuri 21 z'uku kwezi turimo nari mfite ubukwe. Noneho ku itariki 19 uwo muhungu arampamagara, ambwira yuko nta bukwe bwanjye nawe buhari. Arantuka, umva, aranyandagaza pe, ndibura. N'ubu tuvugana telefone ye ntayiriho, nta nubwo ari ntayo, yahise agenda. Narangije kucyumva, kandi birababaje koko, biteye n'agahinda. Ni abantu benshi bahura n'ibi bibazo, ariko iyo batwegereye turabafasha. Kugeza kuri iyi saha rero, urabona nubwo ngeze aha, ariko nta gihe kinini mfite hano. Reka ngire uko ngufasha, kuko burya abantu benshi bafite iki kibazo bari kuba baratongerewe imyuka mibi, yego. Imyuka mibi? Y'icyangiro. Ese ko nta muntu nigeze mpemukira ko? Icyangiro barakiroga. Ese ukuntu kubanza binashoboka? Mukagirana ibihe byiza, ndetse mugakorana bya bindi wambwiye, bamwe mujye mubikorana muri abo mwakundanaga, ariko igihe kikagera ya myuka mibi na cya cyangiro cya bwa burozi bumara bwabyo bugakora, ku munota wa nyuma akakubona ko ntacyo uzamumarira. Yahagarara nawe akumva uri kumunukira. Ese kuko uba uri kureba nta kintu namarira umuntu? Gusa nyine urabona bishoboka, ariko kubera iri shyari ryateye mu bantu, abantu basigaye bangizanya muri ubu buryo cyane. Ese ko nta muntu ngirira nabi, abantu bose mbafasha uko None se nshoboye? urabona urugero rwa hafi, ntabwo ugiye kurikira Radiyo Rwanda ngo wumve. Iyo wumva abantu benshi ingo ziri gutandukana, ni ukubera iki? Umuntu yashatse umugore amukunze, ariko bigeze nyuma baranganye, baricaye. Ninde wishe ubukwe? Ni jyewe. Ko ndabihazi. Gusa ubutware wagize mbaye ngushimiye ni ubu, ni uko wibutse kumpamagara. Njye muganga Rutebuka afasha abantu benshi. Ikintu cyose uri bunsabe gukora ndagikora. Icyo dukenera ni amafaranga y'imiti ya mbere dukoresha hano mu Rwanda, ni 36,000, hanze muri Afurika ni 70,000, i Buraya dusuzumira amadolari 150. Muga. Wowe wigira ikibazo cy'amafaranga, kuko n'ubundi n'abo bahungu nabo bajya bayatwarira ubuntu. Ikibazo se ni amafaranga? Nkurikije agahinda nakumvanye nimugoroba n'uburyo uri kumpamagara ngo ugiye no kwiyahura, uretse ko ndawe utakabura. Ubwo rero reka nze ngufashe ngo uhumanure, ngo ukureho iyi myuka mibi. Hari n'uburyo baba barakuzinze mu rugo rwanyu, ukazahora uzerera ukamerera n'imvi. Ni abakobwa benshi basaziye mu ngo za ba nyina gutya. Baranzinze? Eh. Ese ko mama asenga, ninde ubwo waba warabikoze? Ibi ni imiti dukoresha, ni izindi mbaraga dufite dukoresha, zikakuzingura, zikaguhambura, ukabona ugakira, ugasabwa ukubaka n'urugo rugakomera, maze ngufashe. Yego muga. Ariko nyuma yo kugufasha uzanyishyura. Ubu rero icya mbere ugiye kumva ni amafaranga yo gusuzuma, 36,000. Icya kabiri, urandebera ibase irimo amazi. Amazi angana ikiza? Amazi yo koga, ngayo wakwiyuhagira, niyo mazi uri bumbe. Hanyuma ngora ibyo ngora, shyiremo imiti. Imiti ndayifite, mba nayigendanye. Urabona ko mfite amabagi hafi abiri kugira ngo Ese ntawazana agatebe umuntu akabikora yicaye? Oya, njye rero bitewe n'uko ndi kugenda, ahubwo na n'ubu wandindije nyishyura ayo yo gusuzuma, hanyuma igihembo urakimba nyuma ndangije kugukorera. Ikibazo. Umbwiye? 36 niyo yo gusuzuma mu Rwanda hose, niyo dufata. Hanze y'igihugu niho 70, muri Afurika, i Buraya ni amadolari 150. Aya ni ayo gusuzuma, ntabwo ari ayo kuvura. Ay'imiti uzayampa ningukiza ibi bintu. Muga, wowe icya mbere wigira ikibazo Hari igiciro cy'amafaranga. tubikoreraho gisanzwe. Abantu bose bafite ikibazo, bagumiwe ngawe, bafatiriwe ngawe, bazinzwe ngawe, bo igiciro tubikoreraho iyo uri hano mu Rwanda ni 300,000, ni ibintu bizwi. Rero genda unzanire ibase y'amazi, nshyiremo amazi yo koga, hanyuma ngufashe mbigukorere. Kurura ayo mazi, zana hano. Ushaka uyareka, reka nguhumanure rero, hanyuma wihangane ibyo ngiye gukora, kuko ni ukukuvura. Ubwo ari bibi se muga? Abari kure bo njya mbavurira ku mafoto no ku mazina yabo ngabikora. Numva se unteye ubwoba, hari ubwo ari Ariko bibi. wowe kubera ko turi kumwe, ni kuko hano urabona ni mu rugo, ni iwanyu. Icya mbere nishakira ni umugabo erega. Gezaho iyo base gatoya. Igeza hirya gato. Rekeraho. Iyo ugiye guhagararaho. Kuramo inkweto, akaguru kamwe ugashyira aha, aka k'iburyo uragashyira hano. Aka kandi uragatera hano. Okay. Uraciramo namo gatatu. Ehe. Inshuro eshatu: rimwe, kabiri, gatatu. Okay. Guhera none ibyo bagufatiriyemo byose n'ibyo bakuzingiyemo byose, imihamo yose baguhamurijeho yo kukuzingira muri uru rugo rwa mama wawe na papa wawe ngo uzarusaziremo, kandi bikikwicira ubukwe, bikirukana abagukeneye bose, icyangiro cyabo cyose, guhera uyu munsi wa none ndaguhumanuye, kandi imihamo yabo yose nyigukuyeho. Imihamo yose baguhamuriyeho ndakuzinguye, ndi muganga Rutebuka. Nawe uzagira abakwe kandi uzagira urugo rwiza. Ubukwe bwawe bwose bwazinzwe ndabuzinguye. Shaka, shaka ugire ubuzima kandi ugire imibereho. Imiti yanjye igira imbaraga, ihangane. Ugomba guhumanurwa imihamo yose bagukoreye, ibyo byose bagufatiriyeho bigomba kuvaho. Guhera none wumve inkuru nziza, icyangiro cyose bari barabagushizeho. Iburyo ndaguhumanuye, ibumoso ndaguhumanuye, inyuma hose ibyagutera biturutse imbere byose ndaguhumanuye. Ongereweho kandi ongereweho kandi umuseke ibyakubagumiseye byose, kandi baho. Guhera none gira ubuzima kandi ugira imibereho. Yego, muri uru rugo rwanyu rwose abakwe baze mu marembo, abakwe b'imburamumaro bose ndabirukanye. Abasore, uri umusore mwiza uruta abasore bose wabonye, uzagufata neza kugeza mu busaza bwawe. Akira umusore w'umugisha. Ubu rero umurimo wanjye ndawurangije, ndangije kuguhumanura. Igihe kitarenze iminsi mike cyane uraba wabonye ikimenyetso, ibi ntibizongera kukubaho ibyakubayeho. Ese ubu kuba umenyeho amazi hari ikintu biri buhindure ku bintu byose? Iyi miti yose ubonye nguresheje ifite imbaraga mu rwego rwo hejuru. Ubu ndangije kukuzingura. Nibyo? Yego. Nizere ko ibintu byose Mpaguruke bigiye hano, kugenda neza. Ngiye gusohoka hano ufite icyizere mu mutima wawe yuko mu gihe gito ugiye. Ubwo rero inzi neza ko ku isi hari abantu benshi bafite iki kibazo, haba abirabura, abazungu, abanyarwanda bo muri Afurika n'abandi bose bafite ibi bibazo. Ariko abantu bose bafite ibibazo ngibi ni karibu kwa muganga, kuko ubushobozi burahari bwo gukemura ibibazo biri mu banyarwanda, biri mu banyafurika, biri mu bantu b'i Buraya. Ibi bibazo imbaraga ndazifite njye muganga.